yo Okay. Agafilimi kacu nuko gatangiye barakwereka rero hari uwazaga muri ubwo buryo ewana asimbuka igipangu yitonze ahita amufatiraho imbundu cishiki ewana uyu mufande rero uri hano imbere we ararinze ngo nibarinde wo gatwa we kumbi boss we bari kumwiba hano inyuma ewana boss baramukokoye rero ngo uzaze urebe uyu mufande we yigize ciki norisi ewana bose baramwibye wo gatwa we ngabo rero dore ikiri kumwiba nicyo bita riri wacu cyaramwibye ngo uzaze urebere rusasa cyafunze briefcase cyitonze umubosi hari ari gutitira umurinze we yibereye hano imbere ntazi kiri kubera inyuma ntazi kesi kiriya runo rwafashe briefcase ruhita ruyirenza muri ubwo buryo ewana umufande we hano ngararinze wo gatwa we urave kuba fande b'imyaka rero sasa uriya yaruriye umuboss uri hano rero akomeza kutitira afande wacu urinze ntazi kesi kiriya ruya rwarasimbutse rero ruhita ruzafata briefcase rwihuse ruhita rukarenga rufata umuhanda rurerekera rero sasa ewana kumbi boss askebutse inyuma abonye ko bagiye ahitaza yihuta akubita urucyo umufande rero umurinze wewe sha niko naso niwe baranyiba uhagaze imbere yanjye naso ni bakarinda aho bagenda ngabo rero afande wacu yarumiwe afande Sitevo wacu rero sasa ku rundi ruhande barakwereka cya kindi kibya kirakirukanka kumva uko kirukanka rero hari uri hano inyuma y'imyumbati yabonye uza ari itsimba ewana cya kindi kiraza uko kiza uri hano inyuma y'imyumbati ari kwitsimba rero ngo uzaze urebe rudomoro wacu ngabo akomeza yitegereza yitonze agiye kubona buno wa muginga araje ewana ahita atsimba hano ibyatsimba muri biriya byatsi harya babyita ngo iki we babyita vetiveri sha yahise atsimba muri vetiveri ngabo rero kumbuka atsimba ibyo byose hari uri kumwitegereza vibaya sana ngabo rero cyafashe n'ibisharagati gishyira hehe gishyira hejuru ya vetiveri ewana kirangije gifata imyenda cyari cyambaye gitangira kwiyambura cyitonze ewana gitangira kwiyambura rero imyenda cyari cyambara indi myenda kumbi ku rundi ruhande mu myumbati iri hafi aho hari uri kucyitegereza wari uri gufekanya ikintu bita umwembe ngabo rero sasa ukurikira unarebe ewana nimba uri na mushyashya kuri channel ukore subscribe wo gatwa we kumbi ku rundi ruhande barakwereka umubosi wacu ari kumubwira ati mukurikire wowe nyibyo utarahangaha afande yaragiye rero ahita nanara ikintu bita igipangu muri ubwo buryo yahise yurira gusa umubosi uri hano we byamucanze simyumva neza ewana kumba afande we yaguye inyuma arangije nawe ahita acapa mugu bosi we hano cyamurengeyeho umufana ntabyumva neza ewana ukurikira unareba ari ku mugingo konyimusha bosi byaramubabaje ubundi rero barakwereka hakurya cya kindi uko kiri guhindura imyenda kigira nk'igikobwa hano rudomoro wacu ari kukireba neza kino cyarihinduranyije wo gacwa we kigize igikobwa ku ngufu ngabo gifata imyenda yacyo rero kitsimbaho inyuma kitonze gikubitamo akantu k'agakanzu ndetse n'imisatsi nk'iy'abakobwa utibagiwe n'inkweto n'agashakoshi ewana kiramancinga kiragenda kumva uko kigenda uwitwa rudomoro wacu yacyoze runono polampola ewana aragikurikira yitonze kumva ukagikurikira barakwereka wa mubosi wacu we nabyumva neza amafaranga yanjye nakoreye ubuzima bwanjye bwose ngabo rero amafaranga yakobokeye barayatwaye gusa rudomoro kumbi yaje hehe hahandi gitsimbye bya bintu byacyo kumbi briefcase yarayifashe uyu nguyu yitanze nawe n'umurara rudomoro wacu nawe mumwibuka neza maze mu gufungura briefcase neza arebye asangamo kashi ewana asangamo kashi zitari nke cyane ngabo amadolari menshi cyane rwose inkize nkiri umwana bino ni ibiki wogacwa we arangije afata za kashi rero atangira kuzitsindira azikubita mu mufuka rudomoro wacu
atangira gutsimbura utsimbye hano mu kanya, afata amafaranga yose ayakura hehe muri briefcase, atangira kuyashyira mu mufuka wiwe. Rero sasa urave kubiyi myaka gabo ewana yakoresheje uburyo bwose ashoboye ndetse akora uko ashoboye, arangije afata ya briefcase rero ayifunga neza nkaho nta cyabaye. Okay, muri ako kanya ayisubizamo neza nkuko yabisanze. Urave ku mucuyi rero sasa, arangije rero ahita akarenga, bamwita Rudomoro wacu niko yitwa nyine. Ngabo ufembaje ombe tuvuye kuri uriya rero sasa muri karitsiye barakwereka afande wacu ari guhiga umuntu wibye amafaranga y'afande. Ngabo rero yaraje umuginga ahise ajyahira umuginga, afande wacu yasubiye inyuma. Kumva uko asubira inyuma rero barakwereka wa wundi umaze kubitsindira nawe bakaba bamutsimbuye. Dore nguyu yigize nk'agakobwa kandi n'icyariri cyacu cyahuye na fande wacu. Rero sasa we umva sha sister, reka nkubaza akantu gato sasa, nta muntu muhuye yirukanka? Ariko nta muntu muhuye nawe uko mana, ntawe muhuye nawe rwose. Okay, sawa rero sha wana afande wacu yarigendeye. Uwitwa riri wacu yagize nk'igikobwa ahita azanyitsimba hano ku ruhande, reka nitsimbe hano ku ruhande. Ngabo rero sasa afande yaraje ageze hano, umuginga ahise arengera hira. ubu muginga koko ahise arengera he kweri, mufashe nahita mwereka agatinyuka kiba boss wanjye. Nta kindi afande wacu nanone yakoze, yarongeye aragaruka faster very sharp and very quick. Ewana gusa nubwo ari kuza ni kubyumva neza, arangije akinyuraho muri ubwo buryo. Cyariri cyacu rero kita kikarenga muri ubwo buryo nacyo kirerekera. Afande wacu ngo arakomeza, urunarwo ruraza handi rwatsimbye za staff zarwo. Kitonze riri wacu rwose yaraje afata ibyo afateri yatsimbye, maze araza gahoro ahita akarenga muri ubwo buryo. Rero sasa riri wacu yafashe bya bintu yari yatsimbye, arabibangatana arabitwara. Ewana briefcase gusa twe twabonye hari wakuyemo amafaranga yose. Ukuri kiro narebe, ewana cyaraje kitarwiyambitse kirakarenga. Uko kikarenga rero ku rundi ruhande afande wacu yaragarutse, ariko ibintu rwose ntabyumva neza. Afande Steve wacu nubwo yakoze ikosi rya komando amezi 9 niko yambwiye, yaragarutse ariko ntabyumva neza rwose. Wana kumbi umuboss uri hano cyari cyamurengeyeho umufana. Ako kanya ariko mukinga buko karanyemeje kweri. Wana akiri muri ibyo kumbi yabonye umupagasi wagarutse. Kumbu ko tuvuye hariya barakwereka kino cyaraje kiraza kitsimba hano inyuma y'inzu muri ubwo buryo. Mwana kitegeza briefcase aho ni sawa cyane, iterekaho ku ruhande. Rero sasa wana riri wacu yarigize nk'agakobwa ugatwawe. Boss ndamubuze rwose, yewe amafaranga yanjye koko kwere waragiye. Ariko tuza boss, tuza uzabona nandi. Boss wacu ntabyumva neza hano. Kumbi ku rundi ruhande darotere kote ari ukomeje guhindura imyenda. Ngabo aba rero babonye ko nta kundi babigenza, baravuga tuhombye arabyimenyera nyine, reka twigendere. Baragiye. Rero sasa riri wacu nanone atangira kugira gute guhindura imyenda muri ubwo buryo, yambara imyenda asanganywe. Riri wacu n'umurara. Rero sasa boss wacu ndetse na fande hano bari kuza bamacinga vizuri sana, bari bemeye guheba. Ngabo rero bari banitahiye. Kumbi barakwereka cyariri cyacu nacyo kiracyahindura imyenda muri ubwo buryo, kivanamo ya yindi y'abakobwa cyari cyambaye, gisubizamo imyenda yacyo nyirizina. Abo rero ukurikira unareba akantu kandi. Kumbi barakwereka fande hano yageze anafungurira boss we. Wana kumbi mu kujya gukinga urugi rw'imodoka gakingirane boss we yitegereje hakurya, yabonye briefcase igaragara igice kimwe. Yese bwira boss buretse gato, boss nyihanganira gato ndaje nyiri byo nitaho.
afande wacu nta kindi yakoze rero yahise asatira muri ubwo buryo. Afande Siteva wacu kumva uko asatira rero kino cyari kirangije kugira gute kwimeza neza. Cyariri cyacu kumva kigiye gufata briefcase cyabonye ibiganza bibiri mu kureba neza cyitonze, yabonye afande wacu yahigereye. Ewana mukwiruka ngo afande wacu yahise agicakira wa muginga we, ntasonesha katapure. Ako kanya haguruka ntago birarangira sha, haguruka sha. Afande wacu uri gufata umuginga, ngaho fata iyo briefcase. Kirayifata, fungura witonze. Ifungura briefcase rero, mu gufungura kimwereka amafaranga ntayarimo, kumbe nacyo cyarabibonye. Amaye nka data we urushyi rwiza cyane, amafaranga yanjye yagiye hesha, kumbi nacyo ntago kibizi. Okay, kuva rero utabizi ngwino nkubwire, ngwino igire. Barakora rero afande wacu asatabikana umuginga, agafilimi kace nako kagera ku musozo wako. Mbabwira ati nyaboneka kwiba nta keza kabyo mubireke, kuko kwiba biganisha ahantu habi cyane. Agafilimi rero kacu nuko kagenze. Mwebwe twabanye, Imana ibande biri cyoroshye, ndabakunda cyane cyane. Ciao ciao.